mbwira nditeguye ndimo ndakureba mu kanwa no mu maso nkabona ufitemo umwera. Jesus ari umwe ari kundeba na sana tugeze no gasi kubyo ubu hari umwe ari kundeba reba ari umwe ari kundeba ndimo ndakureba n'umwera sinumwera nagahuye ahe kuri seri reba ngiye mu gitondo nabyutse ndoga saa sita ndoga ndisiga reba izuba aho rigeze ko ngo mfite umwera nubwo ririnze rirenga ariko reka manze ngusubize uri kumva mbwira nutumva yakwerekwa yakwega ko mfite umwera none yabyerekwa ako kanya ariko shayizo brage zawe uri muri atari wenda kuyobewe brage cyagenda shayizo brage zawe uri muri atari ngaho mbwira n'ubyo ugiye kumbwa vugishwa numve mvugishwa si kiko nari maze iminsi umuntu w'umugabo agira imyaka 35 narabona byibura nanakora baby imyaka 35 ushatse kumbwira ko nari muzima rero ari muzima se namenyeshwa n'iki kuri muzima kandi narakubona ngende cyane udwembe uratwese niba utyaye ko byibura nanakubona utera umwana umutoma mitoma ndayibatera sha wewe wincuta ye mitoma ndayibatera ubateriye mitoma ngaho mbwira ndavyati ya yindi namubwiye mvase akanga gatoma nagiye ngatira shirwa vuga cyane nyine vuga cyane je nagomba cyagenda mubwira I hate you ni gihehesi waragera kibwira ngo ni gihehesi mbici nacyo ngihehesi nje namubwiye hoya hari igihe umuntu ajya guteta umuntu uri kumva wamubwira ngo I love you akumva ko umubwiye ngo ndagukunda I love you iyo mubwiye ati ngo I hate you umubwiye ati uri gihete ngahete ngo ndakwemera cyane ngo naragusariye ngo nakubonye ngo numva naguhonda niko njyatse kumubwira waramubwiye nyine wewe no kuvuga ngo waramubonye nyine wumva nyine kubimva nyine wumva namuhonda hari ahantu bigera nyine umuntu akagira nko gutyo uri kumva hano hakumbuye ndakase uri kumva yego ko nibyo mana nibyo byene niramubonye numva namuhonda wowe ukunda n'inguruma nese buriya ariko wari kunakukinyira mana buriya mana reka manze ngo kandi muzimera ariko umuye muri story kwe turimo ujanye mu yindi story katwe turi kwiga ko twari tugereje nyine ni ukuvuga ngo nje nari ni ubwo wambwiye izo nkuru menya ari brage to nako nziza yishana kwisha ngembe ibintu byose nkora ngemba ndi seriyere nyine wegira vuba uri kumva we mu bitekerezo dufite tugira tubatwerera inkwavu nabirenze mani tubatwerera inkwavu tubaka inkwavu n'ingurube n'inkoko abakobwa bacu ubu twabaka inkwavura tujye kubaka inkwavu none ngenza nzakwa umukobwa inka atari bwaharara atari bwahamare kabiri ariko rero nanone ako kantu mvuze ni sawa ko abakobwa b'ikigihe nawe imaze kunanirana umuntu aramushaka wala bugacya batazi nibyo ngibyo tugomba kubakwa inkwavu na sumbirigi ahubwo ngoreye akantu sumbirigi sumbirigi tukabakwa sumbirigi uri sari niyo gahunda buriya rero nizajya ziranororoka sumbirigi zirororoka ariko buriya uko zibyara urumva buriya uramutse umukuye ukamubwira ati sumbirigi izajya ibyara nawe ubyara uri kumva wese mukoroza bikororoka noneho ukororoka umugore wawe akakororoka nasumbirigi kororoka nuko yanyu mwaguze nigiki kibyara vuba nanone ukamugurira urukwavu rurororoka mukororoka twajya famiye nyinshi mwahita mugira famiye ihagije reba famiye uri kumva umugore wawe abyara buri kwezi sumbirigi ikabyara buri kwezi aratuza n'urukwavu rukabyara buri kwezi urumva inkwano twazibonye ibintu twabibonye n'umunange inkwano